ku giti cyanjye ndabizi ko abantu bari bubikate babivuge gutyo ariko ni izina ry'Imana ri overrated kurusha n'ukuntu babitekereza overrated no kurusha n'ukuntu babitekereza. Salax ni byiza ko yarazitwaye ariko Salax zatangagwa nande? Salax zatangagwa n'umujama we Mike Karangwa, Salax yatangagwa n'umujama we Alisudi, Salax yatangagwa na Nuria Emma Claudine, Salax bamuyoboke bari barimo ba David Wayne n'abajama n'akantu k'abajama kari aho ngaho n'ubundi nago yari kuviramo aho niyo dahatana. Tuvuye kuri ako ngako wenda tujye kuri discipline. Buriya iyo muvuga ngo yarazamutse aza kuri studio muri City Radio yaje gusanga Jay Adams, iyo discipline yayimenya kuze, yayimenya icyo gihe yakoresheje iki niba ari byo koko. No toilet ari toilet y'umuntu nagwemereye kujya mutasabye uruhusha. Ubwo none niba yaraje muri studio niba atarabisabye aje nago yaraje kundeba, yaraje gushwana kuko niba yaraje kundeba bitandukanye n'ibyo media imaze iminsi bavuga cyangwa se tugeze kuri finali y'iryo rushanwa ari ryo goma twarayibonye aho abantu batoye. Sinzi impamvu abantu bafashe umwanya batera amabuye, bo barabizi bo bari batoye, barabyumva. Niyo mpamvu habayeho kuvuza amabuye yavugije wakwera ko ntabwo ari wari watoye, yari yaguze sim card. Ariko turacyashaka gufata ngo icyo ngicyo nicyo kintu kimwe mu bintu bikoze cyane ashobora kuba yarakoze muri music. Sinanze ko iyo award ayifite ariko yarayibye, n'abayimuhaye ahubwo bakagombye guterwa isoni no kuba barayimuhaye kandi bakaba bakimwitirira ko ari babizi ko hari undi muntu agomba kuba yarayitwaye. Capital P the Great we yafashe umwanya aramubwira ngo man je nugu no mujama yatwaye guma je ndiwe nasiba ibiririmbo byose kuko nta ndirimbo nimwe ngira none nkanikura kuri list y'abahanzi. Uwo ni P-Fla wabivuze, urabyumva. Kera hashize igihe none undi muntu wa kabiri arabibonye arabivuze bibaye induru. Meddy the Ben bagiye, abandi ba Petit bamuyoboke basibishije indirimbo zabo ku maradiyo. Mwashaka ko twumva indirimbo zivuye ko ari twitwazisibaga sibaduhaga amafaranga ngo tuzisibeze. Nushaka n'ubugome bari abajama bagiye bakora nakubwira ko bafataga n'ibinyomoro, ikinyomoro urumva, bakagikamura bakashira muri condom barangiza bakajya kubwira aba boss b'amaradiyo ngo umuntu yasambanyije umwana ku ngufu muri escalier. Indirimbo bagiye basiba bo baraziyoboye bajya kwita inshuti z'ikirere ikiye kirere yibesheho gatoye akongera kazana indirimbo iri substandard itujuje, arahita abona ibipetiano bimukome binamubwire ngo noneho wowe genda utuvure stress udupimira amaraso yacu niba ari mazima ukora ibyo byonyine birahagiye, ibindi wakoze birahagiye rekera. Hariya hari abantu bitwa abagenzi nuko babishyira mu kinyarwanda byonyine n'abagenzi batazi niyo bagiye ariko barimo kugenda tu je narabivuze nongere mbisubiriremo nabo ngabo niba ari bamuyoboke niba ari bato niba ari bandi n'abandi bose bajya muri iyo mikino. Abana bakinisha amabere y'abanyina nago bakinisha amabere y'abasi. Yes, reka ngire basuze ndetse mbifurize komeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi, mbabwira yuko tubakunda kandi dukunda n'ibitekerezo byanyu mutugezaho, mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Kansuza abantu bari mu Rwanda, nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda, nsuza abantu bari ku migabane itandukanye igize isi, mbabwira yuko namwe tubakunda cyane. Nge nitwa Muhire Jason, aho uyu munsi turi kumwe na Abubakari cyangwa se DJ Adams kuri kamera zacu. Uraho neza wa mugabo? Uraho neza Muhire, imeze bite? Nge mwita anko. Je ngije iri overrated.
ntibaye overrated kabisa. overrated ntabwo ari underrated. Ntabwo ari underrated, ntibaye overrated pe. Ariko ndashimiye nanasuhuza abantu nari mbakumbuye. Nanjye ndatekereza ko hari igihe bajya babitekereza akavuga ariko kagasaza kaba kagiye he, mba mari gake gake nagomba ndi kure, mba mari aho ngaho hafi. Hano ni mu rugo, niyo mpamvu kandi n'abantu barabizi ko hano ari mu rugo, niyo mpamvu ushobora no ikindi gihe nditonda nk'umwana wo mu rugo nago nzerera, niyo mpamvu batajya bambona n'andi nazerereye, mba ndaho ngaho gake gake nkasura wenda abaturanyi ariko sintindeyo. Reka nangire mbabwira yuko uyu munsi biroroshye cyangwa se uyu munsi kuba watumiza ikinyabiziga ndetse kuba watumiza telefone nziza kuva hanze, uyu munsi biroroshye cyane. Yitwa Easy Shop Rwanda, uyu munsi iragufasha kugira ngo utumize imodoka mu gihe kingana n'ukwezi kumwe. Iyo modoka iyo yamaze kugeraho aho waba uherereye hose ku isi. Ikindi nuko bagufitiye telefone zitandukanye, telefone nziza kandi zizewe ndetse bahawa na garanti igihe kinini kugira ngo ubashe kwisuzuma, ndetse telefone nusanga nta kibazo ifite uzayikoreshe igihe cyose ushaka, ndetse niyo ushaka kugira ngo uyihinduze nabyo barabigukorera. Easy Shop Rwanda ushobora kubahamagara ndetse ukanabanikira kuri telefone nimero yabo ariyo 0788 89 0783 91 bandikire kuri WhatsApp bazagusubiza. kandi ikindi nuko iyo ubarangiye umukiriya baguha na komisiyo. Reka nge nibutse yuko uyu munsi ushaka kugira ngo utsindire perime cyangwa se uhabwe uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga mu gihe gito cyane, uyu munsi byoroshye. Asupa Driving School abo ni abahanga mu kugira ngo bakwigishe ndetse baguhe ubumenyi bwisumbuye kugira ngo uzabashe gutsindira perime, ndetse bakabaguhugura n'ibijyanye n'amategeko kugira ngo uzabashe gutsindira uruhushya rw'agateganyo ari urwo provisoire. Ushaka kuhamagara kuri nimero yabo ariyo 0788 bayita Asupa Driving School. Nayo mbanje kwamamaza. Aya ndabyumva ko umuntu agomba kuba afite telefoni noneho ugahamagara umwarimu akakwigisha gutwara imodoka, noneho wamara kuyimenya ukareka gutira ukagura iyawe ukanayitumiza bakayikuzanira. Kandi byose bifite garanti, ukiga ku gihe gitoya mu gihe gito ukanatsinda. Uyu munsi byabiri yo kuvuga ngo urabanza wishyure mbere ngo utsindwe ngo uzongere wishyure. Uyu munsi uyishyurira rimwe wongera kwishyura uko wabonye iki perime yawe yose, ndetse no kwatumiza imodoka uyu munsi hanze. Telefone rero nazo zirakenewe cyane. Niba ushobora no kubona abantu bagenda babona ubushobozi bugiye butandukanye. Ushobora kuba ufite phone wenda ariko hari ikindi kintu ushaka cyisumbuyeho, cyangwa se niba yari ifite ubushobozi buto ndavuga wenda imbaraga nkeya ukeneye ifite izindi mbaraga, ariko we mu mufuka nta mbaraga ufite, bigusaba gutangira ku gatoya no kongeraho kandi ibintu bitandukanye no kubaka inzu. Ngo zino cadastre nagushobora kuvuga ngo ugiye kuyigereka uyigire etage, ariko amafone ushobora gukura kuri gatoya ukajya ku nini, ushobora kuva kuri Samsung ukajya kuri iPhone gutyo mpaka. Ubwo nanjye mboneyeho ahantu nzayikura. Ni muri Easy Shop Rwanda bazagufasha, ndetse neza ko babakurikiranye ibiganiro byacu naye bakumve. Babyumve rwose. Mfite Samsung kandi nagwihenze, nabwo iri underrated. Iri underrated. Sasa rero ko iri underrated gutyo, ndashaka none ibintu wenda biri overrated. Underrated igumiri underrated ikaze ariko ifite ishusho nziza, isa neza, ushobora guhamagara, inakora neza, yihuta nk'amakuru y'ubu. Uvuze ku makuru y'ubu nshaka kugira ngo dutangire tuganire kuba birimo kuvuga hano muri showbiz cyangwa se muri muzika nyarwanda, cyane cyane ko twebwe nibo twibanda. Ntago uzadusanga muri Iran ngo turi kuvuga iby'intambara, ntago tubimenyereye. Twe twivugira ku muziki kugira ngo tuvuge ibigenda neza, tuvuge n'ibitagenda neza, hakosorwe ntagomba kugira ngo tugaragaze ibi byaho nabyo tubigaragaze, ariko tugamije kugira ngo twubake society cyangwa se twubake umuziki wacu. Niko bimeze. Nibyo kubogama ku ruhande, ibyo kumenya ibintu bikeya ku ruhande, ibyo kumenya byinshi nabwo tubisangire, ibyo kumenya bikeya nabwo tugende twiyongeraho ubumenyi n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Wenda byazadufasha no gusuzugurana cyane kurushaho, ariko ufite ikintu uhereye usuzugura, cyangwa kubaha kurushaho ufite ikintu ugomba kubahirwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Yego. Uze kumbabarira
iyi story tuze kwitangira cyangwa se tuyihere icyo gihe yatangiriye ko basa nkaho sizo twajyanye ikiganiro ejo aravuga ati nta kuntu umuhanzi yaba yarakoze muri 2005 kujya ku 2010 wenda na gatatu atuye umunsi yiyuburure aze mu kiragano gishya cy'abana b'uyu munsi cyo muri 2020 kugira muri 2025 atuye umuhanzi hari ibyo aba yarakoze hari n'ibyo aba yarakoze mu minsi yashize nibwo twabonye wari umuvugizi wa Rayon Sport ari we Ngabo Robin avuga ati Tom Close ni umuhanzi uri overrated cyangwa se ni umuhanzi washimagirijwe cyane yego kubyo ashobora kuba yarakoze kandi atarakwiriye gushimagirizwa ndetse yongera kuvuga yuko ari ibihangano bye ntago yabyishimiye yego ndetse yongera kuvuga yuko yagiye arangwa no kugira discipline nziza ari nabyo abanyarwanda bagiye bamukundira ariko none bigatuma ahubwo nawe ubwe yirara cyangwa se yumva ko bakunda ibihangano bye kandi nta kirimo nshaka kugira ngo iyo seri tuze kwitangira umbwire kira kiganiro wakibonye gute ku giti cyawe cyangwa se uriya mugabo wamwumvishe gute kuri jewe narakibonye icyo kiganiro pe ni bimwe mu biganiro wenda byashoboye navuga ko ari ugukigi kuba biravugwa ngo kanaka yavuze kuri Tom Close avuga ko Tom Close ari umuhanzi ariko ibihangano bye bitari byiza anavuga ariko ko afite discipline kandi ko usibye na discipline afite n'ubumenyi afite n'ubuhanga kandi afite ikintu amariye igihugu cyane cyane ku bijyanye n'umwuga we wo kuvura noneho ahantu ugiye ikibazo bifitanye nabyo kubera icyo abantu bumva ijambo overrated byonyine bakumva ko ari ikintu cyahatari cyane icyo ngicyo akaba ari cyo kintu bafata cyonyine bagakatamo ako kantu ijambo overrated ijambo nawe ubwabo batashobora gupfa gusobanura bakubwira ngo overrated ni ukuvuga ngo iki urumva ako konyine none se iyo discipline arayifite koko kandi nanjye ndabizi ko ayifite nubwo bamubeshyera ko ntayo afite kimwe nuko hari n'abandi wenda batazi ko ashobora kuba atanayifite cyangwa se anayifite koko mwanjye ku giti cyanjye impamvu mbivuga ubundi sinjya mvuga ikintu ntashobora kongera gusubiramo so nivuga ko ari overrated nta nubwo navuga ko ari ku giti cyanjye ndabizi ko abantu bari bubikate babivuge gutyo ariko ni izina ry'Imana ari overrated kurusha n'ukuntu babitekereza overrated no kurusha n'ukuntu babitekereza nivuga kuba overrated kurusha ukuntu babitekereza ndabihuza n'ibintu byinshi ndabihuza we n'igihe yatangiriye 2005 ari overrated ku buryo batekereza ko nta wundi muntu watangiye imbere sinzi niba yaratangiye imbere ya Rafiki imbere ya Miss Jojo imbere ya Family Squad imbere ya KGB imbere ya DMS imbere ya Riderman imbere ya NPC sinzi niba yaratangiye niba bari barakoraga umuziki wo muri Congo na Gombisi ariko icyo nzi cyo nuko ari hano mu Rwanda we bitangira kuri 2005 yarari muri korali ayivamo cyetse niyo barimo kubara ngo umuziki nyarwanda nabwo no muri korali birabarirwamo yamuyoboka avuga ko yamukuye muri korali muyoboke niyo yamukuye yego hanyuma hanyuma atangira kuririmbira aho ngaho atangira kuririmba no zino ziri sekira zisanzwe noneho ariko aririmbana na The Ben ari wo mubakinga mu ndirimbo hafi ya zose zasibeza n'izindi ndabona mu ijwi rya The Ben ibyo niba yaramubekingaga byo oya nibyo niko bimeze yaramubekingaga muri zasibeza ibyo ngiye rero na kare nigeze kubivuga ndavuga ngo hari ibintu turi bugeremo dukoremo abapeti afere y'abadolesa bikarakasa cyangwa se aba bantu bakuru no kubera ko ndabona harimo n'inkaho harimo intambara y'abantu bakuru n'abantu batoye Tom baramufata nk'umuntu muri 2005 bakumva ko ari umuntu ukaze cyane kubera ko ari uwa 2005 ariko turagenda tunabigereranya n'izindi ngero zagiye zibaho mu buzima busanzwe yaba mu Rwanda cyangwa se no hanze yaho 2005 nubwo ari kera kuri bamwe nko kuri gihe nago ari kera nejo bundi cyane icyo gihe Tom ahari n'aba The Ben bahari bajya kuza gutyo atangira kugeza we ahari gutyo ari Tom gusa bisanzwe ba diplomate bahari n'abandi urumva kugera 2010 aho ngaho 2010 K8 nabwo hari aragiye reka dufate Medina Ben bo barigendera 2010 na K8 nawe nabwo hari kandi ari bo bantu bakaze kuri icyo gihe we noneho asigaye ari we uyoboye
nubwo ba King James bari bahari ariko noneho hasigaye nkaho ariwe n'undi muri yanjyana ariwe uyoboye aho ngaho noneho niwe we yatangiye kwiyovaratinga we ubwe nivuga ngo yatangiye kwiyovaratinga gute nshobora kuvuga ngo kwiyovaratinga byonyine hari indirimbo ndatekereza ari gihe wa mbere wayerekanye indirimbo yitwa what you need girl ile ya Tayo Cruz urumva ntabwo ari yo yonyine hari n'iriya yindi yitwa komeza utsinde ariko ndeke na komeza utsinde kubera ko n'undi gukomeza utsinda ni ibitekerezo n'ibyifuzo nawe ushobora kubigeraho ngo wenda biraza kumworohera ariko iyo ngiyo what you need girl ni ya Tayo Cruz we mu kinyamakuru ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2011 yavuze ko yakosoye abo bantu Tayo Cruz Tayo Cruz ni umuntu wandikira ni umuntu wandikiye indirimbo yandikira na nungu aracyandikira ba David Guetta ni umuntu ukorana na Florida ni umuntu ukorana na Ludacris ni umuntu ukorana na Kylie Minogue urumva ku rwego rw'isi we afashe umwanya aravuze ngo we aramukosoye nk'umunyarwanda hano bidatandukanye n'abandi bashira indirimbo zabo ku mwanya wa nyuma noneho Chris Brown akaza umwanya wa mbere Chris Brown akaza ku mwanya wa nyuma ngo izabo zirakaze kurushiza Chris Brown urumva aho ngaho tayari watangiye kugira gute kwiyovaratinga kwishira mu mwanya atazigera nageraho urumva ibyo njye nagarango honyine dushobora kugaruka kuvuga ngo kwiyovaratinga muri ibyo ngibyo noneho n'abantu batangiye nabwo kumwovaratinga nanubwo ndatekereza tutari buvuge n'ibintu byinshi nivuga ku overatinga nabonye abantu bavuga ngo award runaka yagiye azikora yagiye yatwaye guma Salax ni byiza ko yarazitwaye ariko Salax zatangagwa nande Salax zatangagwa n'umujama we Mike Karangwa Salax yatangagwa n'umujama we Alisudi Salax yatangagwa na Nuria Emma Claudine Salax bamuyoboke bari barimo ba David n'abajama n'akantu k'abajama kari aho ngaho n'ubundi ntabwo yari kuviramo aho niyo adahatana n'undi ntabwo yari kuviramo aho ikindi kintu kuri iyo Salax ntabwo bashobora kufa kukwereka umuntu wigeze atsinda azira amatora abikuye ku matora ni ibintu bagiye bagura bagenda bakora utuntu tukamanyanga ku buryo nawe ubwo ngo Salax ntabwo ushobora kongera gupfa kuyibona impamvu yagiye karangira gutyo nukubere ayo manyanga ba Young Grace babikubwira amafaranga bagiye batanga kugira ngo babone award n'abandi benshi bashobora kukubwira impamvu bagiye babura izo award barari benshi barafike bashobora kukubwira impamvu batafite izo ayo award n'abandi benshi abyumva so guhera kuri ibyo ngivuga ngo aho ngaho ngo ufite award ni byo bigerekana ko wakoze izo ni gift ntabwo ari award urabyumva reka tujye kuri Guma yari irushanwa reka tubyite ko ryari irushanwa usibye ko wenda nanubwo tubyite irushanwa ko byashatse kwitwa irushanwa ariko mu mategeko yo kugira Guma kugira ngo umuntu atorwe muri yo Guma byari ugutorwa urumva aho umufana wa Nyamirambo umufana wa Remera umufana wa Hehe kuzenguruka igihugu cyose uwo mufana agutora ntabwo byari gura sim card koza ama sim card yaguzwe ni menshi kurusha n'abantu batoye yego urabyumva so gutwara iyo award uyikomoye mu kwiba nabyita guturisha no kwiba n'ibindi nk'ibyo ngibyo no gushobora gufata uwo mwanya uvuge ngo iyo award ni award ya nyayo kandi koko ubizi neza ko ibyasabwaga kugira ngo uyigereho sibyo byabaye tugeze kuri finali y'iryo rushanwa ari ryo Guma twarayibonye aho abantu batoye sinzi impamvu abantu bafashe umwanya batera amabuye bo barabizi bo bari batoye barabyumva niyo mpamvu habayeho kuvuza amabuye yavugije wakwera ko ntabwo ari wari watoye yari yaguze sim card ariko turacyashaka gufata ngo icyo ngicyo nicyo kintu kimwe mu bintu bikoze cyane ashobora kuba yarakoze muri music sinanze ko iyo award ayifite ariko yarayibye n'abayimuhaye ahubwo bakagombye guterwa isoni no kuba barayimuhaye kandi bakaba bakimwitirira ko ari babizi ko hari undi muntu wagomba kuba yarayitwaye urabyumva ibyo ngibyo ndabisubiza mu myaka ya kera cyane tujye muri 90 hari group yitwa Milli Vanilli ni ya kera iyo group bo hari ukuntu bagize aho ngaho bitewe n'amasura yabo banagobasaga neza bari bafite isura zitari nziza ariko banashoboye bamwe batanashoboye no kuririmba
urumva baje gufata umufaransa witwa Catherine Quinol bamushyira imbere kugira ngo ashobore kugurisha image baza kujya muri Grammys bagiye kuririmba kandi yuke ko bari bamaze guhabwa award ya best male mu 1990 y'injo ni Grammy Award baririmbye kwa kundi bashyiramo mu CD nagwo bigeze baririmba live yari CD irataruka bo bakomeza kuririmba abantu abajaji bayibonye bazavuga ngo wajama mwaratubesha nago ari mwebwe muririmba bahita babambura iyo award yabyumva ahango ni milivanile ahango ni muri za 90 tugiye no mu bandi wenda ndakujyana muri za 90 kugira ngo abapeti biburire rimwe n'undi nta kintu baba bamaze no gusakuza gusa yabyumva aho ngaho turajya ku bantu bagiye bakora indi mikino nk'imikino ngororangingo harari ba Johnson wenda tugaruke vuba hari umujyamo witwa Armstrong yatwaye irushanwa ry'amagare imyaka inshuro 12 zikurikirana afite izo award bazimuhereza cyangwa se bafite iyo medal bazimuhereza nyuma baje gusanga ko niba ari ku nshuro ya kanga ya nyuma baje gusanga ko yakoreshaga imiti imwongerera imbaraga abyumva bamaze kubimenya cyabaye n'iki bamwambuye ziriya award zose ziriya medali zose kubera ko ntabwo bazitwaye mu buryo bwa nyabwo abyumva tuvuye kuri ibyo ngibyo tujye mu buzima busanzwe umuntu afite amafaranga menshi cyane menshi pe turimo kumureba tukamwita umukire audit yaza tugasanga yanyereje imitungo ya leta tugasanga yaribye tugasanga hari abo yambuye tugasanga hari ibintu nk'ibyo ngibyo byinshi ku buryo ibyo bintu bamwambura agasigarana y'amafaranga ye yakagombye kuba afite muri ibyo ngibyo mu ndirimbo abantu babara ko ari izabo inyinshi bakagombye kuzikuramo kubera ko barabizi ko bashishuye icyiza ni uko n'iryo tegeko ryo gushishura ryasohotse ku itariki nk'iyi ngiyi ni itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2024 ariko ni itegeko rivugurura irindi niryo muri 2009 byavugaga ngo iki bijyanye no gushishura nago byemewe kwiba indirimbo z'abandi none harimo n'ibihano byinshi cyane ku buryo yes harimo ibihano byinshi cyane byonyine wenda tworohereza abantu bashaka kubyumvaho gatoya igihangano cy'umuntu wenda dufate urugero nk'iriya kadufate nka Sikosa wenda niko dushobora kwibuka kuvuga neza kuri uwo muntu koze iriya ni ya Oliver Ngoma babaye batarayiguze bakaba batarayihawe urumva bakaba nta handi hantu nta muntu wabahaye uburenganzira bwo kuyikoresha Oliver Ngoma yatabarutse muri 2010 iriya ndirimbo bari bemerewe kuyikoresha muri 2060 koze ni indirimbo ugomba kuyikoresha nyuma y'uko muhanzi atabarutse imyaka 50 nyuma yabo niko amategeko nikavuga ni gutya amategeko avuga aya hano mu Rwanda muri cya gihugu tugendera ku mategeko yabyumva nandi ku rwego rw'isi akenshi ibintu biri standard ni gutyo so bivuze nka Sikosa yakagombye kuba imyaka 50 none utayo kuruzo utarafu turategereje umunsi azapfa yongerewe imyaka 50 kugira ngo abaheremewe gukora indirimbo yakoze muri 2011 Tom Close yasubiye gombye gutegereza gapfa none imyaka 50 akabona kuyikora yayikoze igisohoka ayise iye arabizi ko atari n'abagomba kumuhemba bamuhembeye ku bintu bitari ibye kandi none ibyo baje no kuvuga ngo yarabikoze arabizi webwe ko atari ibye n'abantu barabizi ko atari ibye n'umutima nama we urayimubwira ko atari ibye actually noneho kugira ngo umenye ko iryo tegeko atari n'itegeko ryoroshye ntabwo wemereye ibyo bihangano noneho n'ibikoresho byakoreshejwe gukora iyo ndirimbo nabyo byemerewe kwangizwa dute ko studio yakoreyemo utwo dukompyuta na twadufashe batushyira kuri Caterpillar katunyuraho ni iki tegeko rivuga ntabwo ari ryo rimo kurivuga ni itegeko 055 ryo muri 2024 ryavuguruwe ariko uno munsi umwaka umwe uruzuye babizi neza ko ibyo bintu bakagombye kubikora so tuvuye kuri ako ngako wenda tujye kuri discipline ntabwo tuyitindaho ko afite discipline byo kandi discipline yo nitegeko ko agomba kuyigira ndavuga mu wundi mwuga afite urumva mu wundi mwuga ni umwuga ugombera kwihanganira umuntu ni umwuga ugombera kugirira umuntu imbabazi ni umwuga usaba kuba ufite nyine witaye ku muntu ufitemo ubumuntu bwinshi ndavuga kuba uri umuganga ndabimwubahira cyane ibyo ngibyo koze akagombye kuba abifite ariko noneho nkasubira kuri za nkunda rubyino buriya iyo muvuga ngo yarazamutse aza kuri studio muri City Radio yaje gusanga Jay Adams iyo discipline yayimenya kuze yayimenya icyo gihe yakoresheje iki niba ari byo koko
urabyumva yaraje muri studio nyine yaraje ariko abantu ntabwo bazi ko nyine ubu ngubu barimo kuvuga ko afite discipline ariko imyaka yose ishize bari bazi ko ari ubutwari kuzamuka muri studio y'abandi ukajyamo ukanavuga ibyo ushaka ukanasohoka ukigendera. So ibyo tubyita iki niba atari ugucurika ibintu mu kabari no toilette ari toilette y'umuntu ntabwo wemerewe kujyamo utasabye uruhushya. We noneho niba yaraje muri studio niba atarabisabye aje ntabwo yaraje kundeba yaraje gushwana kuko niba yaraje kundeba bitandukanye n'ibyo media imaze iminsi bavuga cyangwa se nabo bagenzi be babivugamo. Ndagwingereza abantu bari kumwe kubera ko bamwe muri bo ni n'abantu bubashwe muri society ubu ngubu tuvugana. Karenzi ntabwo yaje kuri radio ariko Karenzi bari kumwe. Ndavuga Sam Karenzi ni umunyamakuru ndamwuba ariko bari kumwe ni ikigare kimwe n'abajama hari harimo nawe witwa Abdul hari harimo n'undi mujama witwa Jack Kagabo urumva aho uwo Jack kwanza yaranambwiye ngo azamfunga nawe icyo gitekerezo cyabaye overrated kuva 2011 ntabwo biraba kugeza ubu ngubu ngabyumva sinzi ko kizanaba usibye ko namuyoboke nawe heruka kuvuga yabwiye umuntu witwa Real Park aramubwira ngo azamfunga ugira amabusu yawe. Icyo nacyo ni ikindi gitekerezo kiri overrated ntabwo gishobora kugerwa nubwo yaba bishaka abyumva. So tugiye kuri icyo kintu cya discipline reka mbabwire Tom Close agira discipline pe cause ajya no kuza ni jewe wavuze ni jewe wamwemereye kuza jewe Adams ni jewe wamwemereye kuza. Impamvu namwemereye kuza ni n'ibintu Robin yari yavuze ni ibintu Robin yavuze n'ubundi ni ibintu bimeze nkabyo. Nari ndi kumwe na Inspector Lewis natekereza Kamishi yari ahari nari ndi kumwe na Pifla Capital P the Great bose abo ngabo n'abantu nuba. Capital P the Great we yafashe umwanya aramubwira ngo man je nugu no mujama yatwaye guma je ndiwe nasiba ibiririmbo byose kwa ko nta ndirimbo nimwe ngira noneho nkanikura kuri list y'abahanzi. Uwo ni Pifla wabivuze yabyumva kera hashize igihe none undi muntu wa kabiri arabibonye arabivuze bibaye induru urumva. Icyo ngicyo nicyo cyatumye giye mureka ngo aze kwisobanura ariko kubera ko nyine abantu muri entertainment baba bumva ngo umuntu kuba indiscipline aricyo kintu kigaragaza ko umuntu akaze. Kuva icyo gihe muri 2011 kugeza ubu ngubu abantu baracyafata ngo Tom yaraje avuye araza ajya kuri etage yinjira muri City Radio araza ansangamo araza arashwana kandi bakumva ko ibyo barimo kuvuga bari mu kuri ngo ni ubutwari. So niba ubwo ari ubutwari none mweretse indiscipline yo ku rwego rwo hejuru niba koko yarabikoze ariko nawo mubajije yakubwira ngo nundi narabivuze ko ngiye kuza ariko still we noneho indiscipline yayikoreye muri studio kuza kuva aho yaravuye aza kuri radio nta kintu na kimwe kitarimo discipline yakoresheje kozi yarabisabye yarambwiye nanjye wamukinguriye na karibu mushakira n'intebe n'abatari babonye intebe zo kwicaraho bitewe n'abantu bari bahari muri studio ndagenda njya kubashakira intebe nzi ngo agiye kuza gusobanurira igihugu cyangwa no gusubiza mugenzi we bakora umwuga umwe ari Pifla urumva kumbe yazanye indiscipline ngo Adams nabo bari kumwe hano barimo kunywa ibiyobyabwenge urumva. Icyambere nta kiyobyabwenge nigeze nywa kera ariko niba ari ubwo umumogi binyweshwa ubu ngubu nabunywaga muri 93 kandi nabwo ndagacomyeho rimwe ryonyine ngeze aho ngaho ndarekera rimwe inshuro imwe yonyine urumva. Noneho niba ari inzoga pe nazo hashize iminsi yo gatoya ariko ndazifiningiza byanyabyo abyumva. Inzoga ndazifiningiza muri serie ariko sinjya finingiza ndi mu kazi. Niyo mpamvu no ku kazi mvuga ibyo nshoboye nkavuga ibyo nshaka nkavuga n'ibyo nshobora gusubira kandi byose bikaba biri ku murongo. So we yaraje mu discipline atangira kubesha nawe arabizi ko yabeshaga. Niba atabesha mubaze uwo ngo witwa Abdul mubaze n'uwo ngo witwa Kagabo cyangwa se na raporo wagiye kuyiha Karenzi ko yari ari hariya muri UTC icyo gihe yari akabari kitwa kwa Freddy Horizon yari ahari. Sam Karenzi nago mwemera ko mvugisha ukuri none azabwire niba barasanze mu nzoga uwo munsi nari nanakubiswe n'amazi mfite urumva. Ayinjo ni indiscipline ku rwego rwo hejuru kuza ukajya kuvuga ibintu utatumiwe gukora urumva. Ariko we Robin yavuze ko afite discipline kandi nibyo yakagombye kuyigira koza abaye
kuri icyo gihe amaze gukora ibyo ngibyo Tom icyakurikiye nuko abantu bavuze ngo umujinya nk'uwo nguwo kandi uri umuganga ushobora kuzagera aho ngaho ukanatera n'umuntu urushinge kandi atari rwo yandikiwe cyangwa se cyangwa ukamuvura mu buryo burimo umujinya atari ko yakagombye kubigenza. So nizuvuga ngo ni overrated muri izo mpamvu zose koze nta kindi kintu ashobora kukwereka cyamuhesha izo award. Nta bandi bantu bashobora kuvuga ngo yakoze ibintu bikaze kiritse aho ngaho bamwegereye. Noneho akandi kantu Robin we arimo kubivuga nk'umupeti, nawe reka mfate Robin mvuge nawe ko ari nk'umupeti. N'umupeti n'ubundi afite ibyo azi, afite n'ibyo yumva, bafite nyine na stories z'amabwire gusa, nta bintu byinshi ashobora kuba azi kuri Tom. N'indirimbo ashobora kumva ko indirimbo ari mbi cyangwa kumva ngo yarashishuye koze n'abantu babyumvise wenda bumvise Adams avuga ngo iriya ndirimbo irashishuye. Bamwe bagashaka kubikurikiza, bamwe bagashaka kubyita gusesengura, bamwe bakanabafunga, abandi bakasigara gutyo kuko ko bazi ko ari gusesengura umuntu wo kugira ngo usesengure ibiko. Kuri Robin we ndatekereza atarasesenguye ibyo yavuze. Icyambere kuvuga ibintu ukuntu tubitekereza biremewe, ahubwo noneho gufata umuntu ukamugira igihangange byo sinzi n'ahantu babikura ko nta gihangange gihari. Actually je noneho ku giti cyanjye ni je muntu none uri na overrated kurusha abandi. Nyine utarubizi nta kintu nzi, nta muziki nzi, ariko uwo nguwo mukeya nzi ni mwinshi kurusha bitwe ko wazi mwinshi. Nabyumva. So je ndi overrated cyane ahubwo. Ariko reka tureye overrated. Iyo dufashe umutoza w'Amavubi tukahita twumva ko nta kintu azi, niyo mpamvu Amavubi atsindwa. Ibyo ngibyo nyine kwa ko byavuzwe n'abantu benshi bavuze igihiriri cy'abantu, ntabwo ari overrated, ntabwo ari uko overrating, ntabwo ari ukugira gute, ntabwo mbese ntabwo ari agasuzuguro. Urumva iyo dufashe abakinnyi ba football igihugu kirimo abantu miliyoni 14, none twongere n'abandi bari mu mahanga wenda sinzi umubare wabo ariko nabo ni benshi, umuntu akaza agatoranywa mu bantu 22, wowe nta kintu ushoboye uri muri icyo gihugu, nubwo bigusaba gutega kugira ngo ugere ahantu watoranyiriza, ntabwo bagutoye. Ariko uraho ngaho ngo kanaka ntabwo ari we watoye, ngo kuki kanaka batamushizemo, ntabwo uri umutoza, nta nubwo uri umukinnyi, no gufana byonyine nta n'ibyo ushoboye. Urabyumva. Ariko kubera ko wavuze igihiriri cy'abantu, urumva wowe utasuzuguye. Robin we wavuze umuntu we niwe wasuzuguye, kandi ibyo yavuze ni igitekerezo cye nka Robin. Iyo za ko yashaka guharabika yari kuvuga ko Tom ari indiscipline, Tom ari n'ibindi byinshi bikurikira. Ako ibyo yavuze ko ari overrated, kandi koko nibyo koko. Je naguhaye aho abantu bagendera kuri award, bagendera ku bikorwa, bakagendera no ku yandi mateka. Niba bavuga abantu barimo kubabesha, barimo kubesha abantu kuko n'ubundi tugiye ku nyandiko biragoye kubona inkuru iyo yose ijyanye na showbiz yo muri mbere ya 2008 nose byandikwaga keretse muri za champion za umuseso n'ibindi binyamakuru byandika atari by'ibipapuro atari online. Urumva nabyo kubibona ngo biragoye ko ububiko bwabyo ntabwo, urumva biragoye n'uburyo bwo kubibika bitandukanye n'ubu. So ibyo tuzi nibyo ngibyo abangabo babesha bayingana nakubwira ibintu byo muri 2005 agakanga umupeti weje wundi wo muri 2010. Of course agomba kugukanga koze nta bintu uzi, urumva. So niba Tom yaratangiye 2005 umuziki, Riderman wakaba kubwira gatigito ko kuva Kamenge ajya jari ajyanye indirimbo kuri radio dis. So babanjirije umuziki n'irya abandi bose nago babanjirije bategereje Tom kugira ngo utangize. You see, harababanjirije bakoze mbere, bamahoni boni bakoze mbere, n'abandi bagiye bakora mbere, aba producer Leclerc niwe waje mbere, ba JP bari bahari, ba Supertol bari bahari, baramakweri bari bahari, ba Busy Bee the Brain bari bahari. Ango ndimo kuvuga noneho batoya atari n'abandi bakuru, wenda ngo mvuge ba Ronnie Tunga, mvuge ngo ba BD n'abandi ba producer bari bahari kuri icyo gihe. So nitugaruka ngo umuntu overrated cyane ahubwo. Ahubwo nawe yishaye n'umwanya wo kwiyoveratinga wewe. Bavuga ko indirimbo ze nawe zitakuryohera se nkuko Ben yabivuze.
oya kuryoha zishobora kuryohera inkunda rubyino zikaryohera abantu batabizi zikaryohera n'abandi kubera ko zigomba kubaryohera. Ese ubundi ni gute zitari kubaryohera? Mbwira ukuntu zitari kubaryohera. Niwe wari uhari. Ba Meddy bato mu Meddy The Ben bagiye. Abandi ba Petit ba Muyoboke basibishije indirimbo zabo ku maradiyo. Mwashaka ko twumva indirimbo zivuye ko ari twitwazisibaga. Sibaduhaga amafaranga ngo tuzisibe. babaga amafaranga ntabwo waduhaga indirimbo amafaranga ngo tuzisibe. Bitari ibyo ngibyo bakagukandisha kukwirukana. Ntabwo byabaye se. Iyo ngiye ndimo kukubwira njye mbyumva gutyo mu nyine niyo mpamvu nanjye ndimo kukubwira ko ibintu byabaye kera. Abantu bashobora kubesha abantu ubu ngubu ariko ntabwo bashobora kubesha abantu ba kera. Ntabwo ba kera niyo mpamvu ubona nk'uko Tom ushobora gutekereza ngo atake ngo bahiteye Tom, ahubwo Tom ngo bamuhemukiye cyane. Niba abana bivuze bamuhemukiye ku buryo bukomeye niba batamugiriye neza, ariko ntekereza ko bamugiriye neza kurushaho. Kuvuga ko ari underrated, overrated, bamugiriye neza. Impamvu bamugiriye neza nuko atazongera kwikoreshwa burya buririmbo buri aho ngaho. Biramusaba gukora indirimbo ya danje kugira ngo abantu bareke kuvuga ko yakoze iki. Kandi yakoze indirimbo na ba Professor J, agakora indirimbo na ba Wizona Radio, agakora indirimbo na ba Big Farious, bakitwa ba Big Farious, akazana Demando Soleil. Iriya Demando Soleil irimo kuvuga Big Farious. Si indirimbo yitwa ngo iki? Yitwa Nuza Bazizu. Yitwa Sibaza se? Ibaza. Noze Demando Soleil mu gifaransa niki? Nishidikanya Bazizuba nushidikanya ko ribiki? Noze Demando Soleil niki? Kugenda ukurikire n'amagambo. Ubwo nigishishwa. Kibi cyane. Paka n'izina ry'igifaransa. Ndacyagukunda. None ubuziraherezo sinzi ngo iriya yindi ni byinshi. Ubuziraherezo gute se? Ahubwo ayo makosa noneho yaba warubizi ko ayo makosa yo gushishura ari buziraherezo. Yo niyo buziraherezo ko zigiye igihangano cyawe gihari utarakire byinshi muri byo bazabihunga biruke bavuge ngo nago byari ibyacu kubera ko ibihano bazahura nabyo naho nago babiza ahantu bazabikwepera. Ni naguricyo bimeze no mu mategeko. Ibyo ndibo kubwira ndibo kubikubwira ko mu itegeko sije warishizeho. Ugiye manyura hariya ku ngoro nshinga amategeko maca gutya nigendera. Ntabwo ari byo warishizeho. So ibitari ibyo ngibyo nakubwiye ngo basibishaga indirimbo. Yego. Nushaka n'ubugome bari abajama bagiye bakora nakubwira ko bafataga n'ibinyomoro. Ikinyomoro. Urumva? Bakagikamura bakashira muri condom barangiza bakajya kubwira aba boss ba radio ngo umuntu yasambanyije umwana ku ngufu muri escalier. Muri escalier. Yego. Ivyo byabaye ku muntu witwa Lil Pac muri Flash. Baje gutabara umwana ngo bamufashe ku ngufu bamuhoteye bamusujuye. Reka nkoresha iryo jambo. Paka n'amaraso araza kumbe ni ibinyomoro bazanye. Sabo bajama se bavuga ngo barakaze bagiye bubaka music. Indirimbo bagiye basiba bo baraziyoboye bajya kwita inshuti z'ikirere ikiye kirere. Ajumva? Sawa ni wamuyoboke. Uwo ngo yavuze ngo ashobora kumfungisha. Abantu bari bagiye bitekerezo biri overrated. Abyumva? So ibyo ngibyo reka tureke no kubitindaho. Adam Sarizi avuye irimo kwivugira imiziki nkuko ntabwo navuze umugore w'umuntu ntabwo navuze ukuntu arya ntabwo navuze abo atereta kandi bahari kozi n'uwo mukobwa bavuze ngo nasambanyije nkamarana iminsi ni nabo bamucuruzaga babacuruza kuri abo ngabo ba Good Life. Nabyumva ngo bari muri Good Life none abakobwa b'i Kigali ba Wizona Radio baza hano bari bakaba abakomisiyoneri wabo kujya kubashakira abagore. Ubwo nabyo barashaka umuntu azabivuga. Nabyo umuntu abivuge. None tubaye marank ko wagiye kandi ubivuze. Oya, nose uko ndabivuze ngira ngo. Biciye. Oya. Ntabyo navuze. Nta nuko nabivuga ibyo ngiye kwako n'igihe byari bigiriye ingaruka. Ariko birahari. Bari abajama n'ubundi baracomaga. Ndakubwira ba radio na Wizo ko bava Uganda imoji bazimaga bazikuye. Sawo ngabo bazamura umuziki babanza kunywesha abandi muri ya magambo no wenda nagushaka kuyakoresha je mfite abantu bashobora kuba banzi gutyo. So gufata umwana w'umukobwa urumva
ngewe nkamukuzanira wowe ukaryamana nawe kubera ko uri umusitari. Abo bakobwa nabo tugende tubazane benshi barahari na nubwo bicuza ibintu bagiye bakora kuko ko bari bakiri batoya. Sawa ngabo babikoraga iyo discipline urimo kumbwira ni sawa ngabo babikoraga. Nivuga abo ngabo mutaza no kugira ngo ndimo kujya kure. Nuwongu abo ngabo bavuze ngo overrated amuyoboke bato ba Kid Gaju sawa ngabo babikoraga. None ngiye kubwira abantu bagiye gupanga ngo Adams bamufunge ya burundu disi. Burundu ni bro. Ngo Adams yavuze abahanzi kweri iyo mpamvu bamufunge. None uriya nawe ngo Robin Ngabo ngo yavuze igihangange kandi atakagombye kukivuga. Mbese bavuge ko yakoze ibyiza bakoze ibyiza gusa. Birahari byinshi cyane batomo bakoze batinyuye abantu gukora music mu gihe umuziki wo mu Rwanda abantu bumvaga umuziki utari modern. Baraje ariko basanzwe ari sibo bawuzanye. Urumva bo basanze umuziki wari basanze abo ba Riderman bahari basanze ba Miss Jojo bahari basanze ba Queen Ali bahari basanze ba Rafiki bahari basanze ba Makoni Koshwa bahari. Urumva basanze bagiye basanga abantu bahari bagiye basanga n'abatafite ubushobozi barimo gukora music ariko bakayikora mu buryo bwo kwifasha gusa bisanzwe. Bagiye basanga ba Rider ba Fireman Nabyumva basanze ba JC buje ba JC ndabazi barimo kubyina mu tubari ndabazi nanuko babihakana barabizi. Umwe mubwira ngo sasa rero we genda ubyiniye Manchester nawe genda ubyiniye ya Man U noneho abafana ba Man U baragupesa nawe buriya nawe Arsenal babazi niwe bumva ko ari ukubeshya. Riderman apana Riderman Fireman na JC babihakana je nabi bakorera gari kwa Virgil babihakana se. But again uje ngije nagoro kuvuga ngo ndimo kubivuga ngo ku buryo bwo kuvuga ngo iki ngiki ndimo kubereka ko hari abandi bagiye banakora haso zirenze zo kuvuga ngo haso zirenze muri music. Abantu bagiye bava kure muri music. Riderman niba kubwira ngo yambukirana nyaga kino gishanga gutya hano agacyano Gikondo akazamuka agiye kuri Radio Desi kiri hariya Rebero. Utekereza ko ibyo ngibyo byari ibintu byoroshye? None ibyo ngibyo byo nta byakozwe. Urabyumva? Then nabo sinzi niba ari kubera ko bari iyo ngiyo nabo utamenya ngo baherereye he. Niho abantu barimo kuvuga ngo urabona ngo uriya ni legend. Nuko bahuje amafuti. Kankwereke. Miss Jojo nandirimbo yenzi yashishuye. Ariko Riderman irahari. Kamishi irahari. Urban Boys irahari. Dream Boy irahari. Indewundi. Knowless irahari. Ubotom zira bose ahubwo zirahari. King James zirahari. Urumva? Ariko kubera ko nawe wabizi ubwo bufuti bwawe ahubwo bashatse batangira kuzihakana hakiri kare kuko hari igihe bizahinduka. Ariko twarakoze barakoze wenda icyo gihe nibwo bushobozi bari bafite cyangwa se nibwo bumenyi. Mugiye kuvuga ngo baragafashe ngo bafite amafaranga barayabonye. It's okay kubona amafaranga se bivuze iki? Abanyereza imitungo ya leta ngera ngo bafite make. Ubu murano masaha y'inyuma nta muntu ugiye gutungwa no gucapura phone mu mihanda. Nago bimutunze se. Ubwo bivuga ko yuko abo bahanzi bakuze muri icyo gihe bagomba kwita gute kuri uyu munsi? Hari ibintu bigiye bitandukanye. Cause umuziki ukuntu wagiye utangira n'ahantu ugeze ni ibintu bibiri bitandukanye. Actually none ubwo ari bibiri byonyine cause bigeze hafi kuri bitatu. Urebye promotion y'ukuntu bamakanyaga n'abandi bagiye bayikora bitandukanye na promotion yo ku gihe cyabo ngabo ba Riderman ba Bulldog ba Tom bandi naho ngabo bose kugeza hafi 2010. Ndabyumva. Mpamvu uvuze gutyo nukwera ko mbere hari radio imwe ariko guhera 2004 ama radio yagiye yiyongera kuri iyo radio disongeraho za City Radio ongeraho za Flash za Contact nazo zagiye ziza none amahitamo atangira kuba menshi ari nako ko indirimbo zawo kugira ngo zicurangwe bigenda byoroha kurusha uko byari bimeze mbere. Nyumva kujyana indirimbo kuri Radio Rwanda byo byari bigoye byonyine n'ikoranabuhanga ryabo byari ibintu bikaze kugira ngo ubone uburyo
indirimbo yawe wayibahereza. Ariko amaradiyo atangiye kuza, amasede yaraje, amakompiyuta arahari, ingendo nazo ziroroshye. Niba contact yari iri Kicukiro bitandukanye n'umuntu wajyaga kuri radio Rebero, niba flash yari iri hano mu mujyi hano umanuka ku Muhima kuri Sofaru, bitandukanye nanubwo ari Sofaru haradi yatangiriye, ndatekereza ari hano mu mujyi anufasi fulani gutyo muri Centenary, ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva niba City Radio yari iri hano mu mujyi, byari byoroshye kujyayo. Noneho n'ikindi kintu cyari cyoroshye nuko nizo radio zatangiye gukora, noneho hariho n'abahanzi ubwa, noneho abantu bakunda music Batino bari bahari, nano baracyahari. Paxson yarahari akunda music nawe ayikora. Urumva MC Mande yarahari akora music, akora no kuri radio. Harimo n'abandi bagiye batandukanye bakunda music bakora no ku maradiyo. So byari byoroshye kuri abo ngabo kuzamuka. Ariko ahantu bibeshe nuko n'ubundi byarenze kuri urwo rwego, hajya ku rundi rwego rwo ruri digital kurusha ukuntu ruri ku maradiyo. Ibintu iyo Robin abivugira mu kiganiro akora kuri radio nanubwo byari kugeraho byageze. Ibintu ngo amakuru umuntu ayabona byihuse kurusha uko byari bimeze muri iyo myaka nka 20 iri imbere. So Robin gufata umwanya akajya kuvuga ibintu nka bire bigahita bigera kure, suko yavuze ikintu kibi, ahubwo nuko cyihuta kugera ku bantu benshi. Urumva noneho hakazamo inkunda rubyi, no hakazamo n'abandi bantu bashaka kwiyerekana ko ari abantu bakaze, bashaka kwiyerekana ko ari inshuti z'abandi kurusha abandi, bashaka ibyo byubahiro nabo ubwabo batarakorera, ariko bashaka gusa byitwe ko babikorera. Urumva urashaka mbese ni nk'aba muntu ushaka kukubwira ngo urabizi ko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi nari umusirikare, nta kintu arimo kukwereka cy'ubusirikare bw'icyo gihe, nta n'ikintu nubwo ashobora kukubwira ngo nakoze aha. Arashaka gusa wumve ko yari umusirikare, byonyine birangirira aho ngaho. Of course turashimira cyangwa turanashima abasirikare n'abandi bantu bagiye batuma igihugu kimeze gutyo uko kiri, ariko nanone ntabwo ushobora gufata umuntu agiye kwiyitirira ikintu kitari cyo kandi ubizi ko arimo kukiyitirira, nurangiza bagiye gukanga abana ngo urabona twige twakoze music. So ubu ngubu bamuyoboke basibishaga indirimbo, simbikubwiye ibyo ngibyo. Ubu se bashobora gusibisha account, bashobora gusibisha Instagram, bazasibisha TikTok, bazasibisha YouTube, bazasibisha WhatsApp. Urabyumva n'ubwo butumwa buca. Urumva so niba umuntu nka Robin atazi ko Tom hari ibintu yagiye akora, ntabwo wamurenganya, ahubwo wakagombye kumwigisha ukamumwereka. Urumva wakagombye kumubwira ngo ni gutya byari bimeze, naho nutangira ngo yarengere kandi mu bintu arimo kurengera akubwiye ngo umuntu udakaze, umuntu ukaze abagomba kuba afite ibi nibi. Tufashe umuntu nta gitego na kimwe aratsinda mu Rwanda, ariko tugiye kuvuga ngo niwe Mayor Biteri. Wese ubwo urimo kubesha ndi cyetse niwe urimo kuvuga abantu tutazi icyo gihe. Kandi ngo ariwe muhanzi wasohoye ngo album ya mbere zirahari, abantu bagiye bakora indirimbo kera. Ntabikubwiye ko abantu bagiye bakora indirimbo kera muri kiragiye nyine cya 2005. Sawa niba yarakoze iyo album, ndatekereza iya mbere si ngiyo Ntibanyurwa, irimo za Ntibanyurwa ya 2011. Iyo album yonyine irimo udushishwa tubiri, ngiyo What You Need nagashishwa kibereyemo aho ngaho, ubuziraherezo nayo irimo aho ngaho. So nazo nize mbese wafashe uwibye akanafatwa noneho, ariko niba bimuryoze biguma ari ibye. Ni gutyo tubifata, abari gutyo tubifata. Muri make je nincapuza umuntu phone mwiruka nibamfate, ntangire kurata uburyo ntunze phone ikaze, kandi barayicopa noneho baranagufashe noneho, ariko ukabimwariraho uvuga ngo wakosoye, ukiyovarete uwakosora tayo cruise. Ibyo bintu bigakunda ntabwo byakunda. Yarakoze originality, niwe yarakoze ibyo wowe ukaza ugaterura gusa, warangiza ukavuga ngo uramukosoye. Mu byubahiro mugomba mu izina ry'Imana Tom ndanamwemera pe, ni n'umuhanga bya hatari, ariko mu buganga no muri music tuzi muri music ntabwo namushyira ku mwanya wa mbere, ko zaraba hari mu mwanya wa mbere. Nubwo nakwirirwa njya kure, ubwo se yaririmba yafata umwanya akaririmba indese urugero
nka Peace cyangwa se Gisa cy'inganzo nawe akajya hariya akaririmba, Mike Kayihura akaririmba na Tom nawe akaririmba. Tureke kubesha abantu, urabesha ibiki no abandi reka tubareke b'abakobwa, dufate ko hari n'abakobwa dushobora kuvugaho hano nabo basakuze ngo kanaka ngo ni legend, nawe waribye cyangwa baribye noneho ntibafatwa cyangwa bazi ko igihe cyo gufatwa cyarenze, still kiracyahari. You see, niwe jambo ari overrated, nawe ubwe yari overrated. Yari overrated bro. Usaje ntangiye kubabwira ngo Man Adams genda arenze nzo muziki man byatari ku buryo ninanje uzi gukora ibiganiro bikaze ku buryo najya gukora ikiganiro kuri Voice of America, nkajya gukora playlist za Voice of America ngo kwera ko nitwa Adams namwe n'inkunda rubyino n'abandi bajya mashobora kugurira byeri cyangwa afite ikindi kintu tuziranyeho kuva kera, wumve ko koko najya kuri Voice of America ngiye gukora iyo playlist gute se overrating. So Tom ibyo yarabikoze arabyumva, ariko no kwiba basi babyemere ko yibye, arabihakana se ko gusebanya ari ikosa. Icyo gihe cyose bategereje iki ko nabibona, narabibabwiye ko biba, n'abandi bibye narabibabwiye ko biba, abyumva. Ariko no gushobora kumbwira ngo uragendera ku bikorwa bitari ibyawe then ugendere kuri ibyo bitwe ngo no kubivuga byonyine ngo bibe ikibazo, kandi ari igitekerezo cy'umuntu. Nayikubwiye ko tuvuga bro, ko dufata umwanya tukavuga ko perezida runaka w'igihugu runaka cyo mu burasirazuba bwa Afurika ko igihugu cye kiyobowe na si perezida w'igihugu, ko tubivuga se ko nabo ubwabo babyivugira, noneho kuvuga umuntu kandi koko urimo kumwereka ikintu atakoze neza bitewe nawe ukuntu bizi. Ikibazo kiri ariko ikindi kintu nakubwiye, niba ari iyo ntambara ayisuya nago bashobora kuyitsinda. Impamvu nkubwiye ko batayitsinda, abantu bahari, abantu bo mu myaka yacu, jewe wenda genda baruta bato Maria n'abapeti kuri jewe, ndavuga ku myaka, ku mafaranga revenirari n'ibizabakorera audit aho bayakuye cyangwa niba babizi ko batibye abantu birabareba, ibyo ni ibyabo n'amafaranga yabo, datona nta kintu nshinzwe, nta na kimwe nshinzwe muri ibyo ngibyo. But in the real sense abantu bari abafana bo mu bantu bo muri iyo myaka, abantu nk'abato mu ba Riderman n'abandi nk'abo ngabo banyakwigendera Jay Polly niyaza kuba agihari ubu ngubu, abantu nk'aba Bulldog, abantu nk'aba Bruce Melody, abantu nk'aba Safi, abantu nk'abo ngabo, abantu nk'aba Knowless, abantu nka bande bene izo ngizo. Ikigero bariho nako ari cyo kwirirwa kuri TikTok, cyo kwirirwa kuri YouTube, cyo kwirirwa kuri Instagram, cyo kwirirwa ku bintu nk'ibyo ngibyo. Abyumva ibintu nk'ibyo ngibyo, hari abapeti bahari icyo bashinzwe wenda uze no kubibutsa iryo duka rya phone, bagende bakure iyo phone za nyazo, noneho banagure data kuko nibyo birirwamo muri izi shop rwa noneho aho ngo bagende bakoreshe phone, nicyo kintu birirwamo social media. Nta kandi kazi bategereje kubona akantu ko gutwika gusa, urumva. So ako kantu katuma nagatwiko, kandi abantu batwitse baracyahari. Zenguruka urebe ama comment yose ari muri ibyo, abo bapeti no bafite umwanya. Sinze ikintu nabonye kuri za X bari kuvuga ngo ikibabaje nuko abantu bose ngo bagiye bapostinga kari akantu cyangwa se bagiye bavuga kuri Tom Close ati ntibigeze bapostinga n'indirimbo n'imwe, kandi ejo bundi yashyize hanze album. Sera ni nkunda rujino zibereho promoting bazipostinga abantu bahari, ariko agakanya turi kubona indirimbo ze za kera bari kujya bongera bazigarura bazitwibutsa. Now you see, nibaza no dushishwa akibesha agakora ubu ngubu nakubwiye ngo yibesheho gato, ni inama yibesheho gato akongera akazana indirimbo iri substandard itujuje, arahita abona ibipeti hano bimukome binamubwire ngo noneho wowe genda utuvure stress, udupimira amaraso yacu niba ari mazima, ukora ibyo byonyine birahagije, ibindi wakoze birahagije, rekera. Koze ngo ari ku rwego rutari rwo gukora indirimbo iyo ari yo yose, kandi na collab afite yashobora gukora ikaze.
gereje sinzi ahantu izazira dushonje duhishwe baje mwishyuye se ngira ngo yazana iyo ndirimbo ubu ngubu ku mijugujugu iri hano nawe yahita se kandi Tom nabonye agiye gusora indirimbo ahubwo aha iyo ngiyo sasa niba idakaze kubera ko ntabwo ari indirimbo yakoze rino joro niba nayikoze muri no minsi nk'ingahe 2-3 indirimbo nabonye nshyashya reka tunayivuge yitwa niba ari irimo Green P inkoni niba inzira cyane itara ego ndatekereze hamwe na Nuza niba bayikoze ubu ngubu na Fireman niba bayikoze mu minsi 2 ishize iyo ndirimbo iraza irimo ibintu byinshi cyane kandi iraza kuba mbi nano mbivuze itaranasohoka impamvu iruze kuba mbi ni ihe because iraza kuba irimo umujinya uburakari no kwihimura sibyo nakubwiye se ni cyane itara ni aho bahuriye zamubaze ngo kubigeze kuvuga ko ntari umusani birangiye gute dukoranye indirimbo Pfla yarayimubwiye ko atari umusani yarabivuze live on air mu kiganiro cyanjye igihe nigiye wari urimo ntabwo aribyo numvise nabyumva so ibyo nitaza ari nziza kubera ko ndabizi ko abantu Pfla we nta kintu wari buvugeho Green P nta kintu wari buvugeho agapati ka Tom ako ngako uretse ntabwo ndagura uzakabona abantu bazahita bavuga ngo n'ubundi barabivuze cyetse nazitura byanyabyo kandi ibyo ngibyo sintekereza ko birimo kwako nta yindi yari yazitura byanyabyo gutyo ushobora gusanga ariko baba baraniyunze dani wamenye kwiyunga ntabwo bigeze bashwana ko ari igihe bavuze ngo ni igihe babizanye ni igihe babiteye kandi nanjye ntabwo twigeze dushwana koze inyuma yaho nanamutahiye ubukwe no mu nama z'ubukwe najyagayo noneho inkunda rubyino bari muri media n'abantu bumva ko ari bo bazi ibintu kurusha abandi abantu bumva ko iyo ngiyo ariko gatwika ko kuvuga ngo baramuteye muri studio noneho ko ngako mwibuke ko nimukomeza kubivuga muri wa mushinja kuba indiscipline kandi igihe mbabwira ko afite discipline ntabyumva niba yarafashe umwanya akazamuka akagera muri radio nta mbese aricyo kimuzanya akazi kimuzanya ari ugushwana ni indiscipline kandi mwavuze ko afite discipline ndatekereza ko ubwo karabaye ariko ntabwo yigeze iyo indiscipline ingana gutyo ntabwo ashobora kuyikoresha kandi nabwo niyo yikoresha ntabwo byari gukunda icyambere hasi icyo gihe hari hakirira amatari ya RSSB hasi hari farumasi yabo habaga hari abasekiriti icyo gihe bataranaba isco ari intersec hejuru yabo hariyo depo y'iyo farumasi hejuru yayo hari banki ntabwo ari ngombwa ko mvuga amazina yayo ariko irahari ubu ngubu isigaye ikorera aho ngaho noneho wenda barayizi yari hari aho ngaho bivuze ko hasi hari abasekirite hagati hari abasekirite hejuru hari abasekirite noneho wakwinjira kuri city ugomba kugira gute kwinjira byonyine bigusaba igikumwe uri hanze ariko jewe uri indani nshobora kwifungurira noneho ukinjira muri koridoro gutyo abantu bageze kuri city ibyo ndimo kubabwira barabizi niba batanabizi city nago yimutse iracyari aho ngaho iracyari kwinjira muri koridoro bisaba gufungura umuntu ari hanze ubwo urumva ko nari nasohotse hanze byasaba kumufungurira akinjira noneho nyuma yaho ngaho kwinjira muri studio indani bisaba n'ubundi gikumwe fingerprint gusohoka byo biroroshye ariko kwinjira ubwo biragoye bivuze ko ibyo byose byo kwinjira nta indiscipline bwari burimo koze nigiye bamukinguriye ni nanjye wamushakiye intebe hamwe nabo yarari kumwe nabo kandi nakubwiye ko bamwe bahari Abdul sinza ahantu ari Jacques Simeruka kumubona Sam Karenzi we arahari arabizi ibyabaye ntabwo yari ngaho ariko ashobora kuba yarahari cyangwa icyo nzi cyo nuko yambwiye ko ntabwo nabyuka twaganiriye nawe yarambwira ngo yari kwa Freddy ntiyari kuri UTC ubu ngubu hariyo Camelia aho Camelia iri aka kanya niho bari ni nabo bavuye ahangaho niho bagiye kwishimira ko bavuye gusakuza birangira n'ubundi bibaye gusakuza gusa nyine icyo navuga namushinja wo indiscipline nuko icyo namutumiriye gukora atari icyo yakoze arangije atake
ayishyira kuri jyewe kugira ngo ayishyire kuri mugenzi we. Noneho abandi nabo na media n'abitwa abafana nabo bafata jyewe bareka Tom. Urumva nuko n'ubu ngubu bafashe Robin bareka Tom, ariko Tom nawe abagiye ku ruhande rwo kumva ko ibyo bamuvuze ari byo, ashobora ahubwo no kwishinja ibintu bitari byo, ashobora no kwishinja indiscipline. Urumva icyiza nuko afite umudamu umwemera, yamubwiye madamu we nawe nabonye akoresha akantu gasa ni nkaho twigeze kugakoreshaho hano, kandi n'igihe wagakoresheje ndabyibuka. Jewe narabivuze nongere mbisubiriremo, nabo ngabo niba ari ba Muyoboke, niba ari ba Tom, niba ari bandi n'abandi bose bajya muri iyo mikino, bajye bamenya ko hejuru hari abasaza n'abandi bantu nk'abo ngabo. Urumva abana bakinisha amabere ya ba nyina, nago bakinisha amabya ya basi. Babyumva ibyo ngibyo wenda none reka bifatwe ko giye nanga ibishego, ariko mbivuze gutyo nyine uko bivugwa. Madamu wa Tom nawe yavuze ngo abana bakinisha amabere ya ba nyina, ariko nago bakinisha ubwanwa bwa basi. Nubwo yagoretse, ariko reka mfate ko nawe hari akantu ka discipline nyine, akantu ka discipline. Naho ubundi bavuga ngo amabya basi ubundi niko bavuga, ntabwo bavuga ubwanwa. Niko bimeze. So abo bana arimo kuvuga niba ari bande, niba ari ba Robin, niba ari abari kuri social media. Intambara ya social media rero abantu bari mu myaka yacu nago twayishobora. Hariya hari abantu bitwa abagenzi, nuko babishyira mu kinyarwanda byonyine, n'abagenzi batazi niyo bagiye ariko barimo kugenda tu kugenda tu. So wowe kugufata bakaguca icyo bahuriye nabyo mu nzira batambukana nabyo gahita bakomeza, upfa ko babonye umuntu babwira ngo ibyo mwakoze ni sawa. Ntari barahuranye bariye none urabiza ngo ugiye kujya muri izo ntambara. Nawe kubwiye ngo abo bantu bangana natwe ni abantu dufite abana bakuru, ni abantu dufite abana twishurira amashuri, ni abantu dufite imiryango, ni abantu dufite izindi shuguri zacu turimo, nago tumeze nk'abagenzi. Rero nibiteza abagenzi, abo bagenzi zasha zamuhenda nago zari abapapa bari muri iyo myaka, nago bitaye kuri zasha zamu cyangwa ibiki, bitaye kumva ngo Israel na Ukraine bimeze gute. Iran na Israel bimeze bite. Iraq za Korea amasasu zirimo kuyajyana muri Ukraine cyangwa zirimo kuyajyana mu Burusiya. Nibyo abantu bafite iyo myaka barimo. Urumva abagenzi bo barashaka kumenya ngo ni hahiye. Uno munsi si kuwa gatanu bahita ubona umugenzi waragenda tu, ashobora no kuhata, apfa kuba bitatangirira, nubwo yaba afite icyatanu cy'icuma tari urugendo rwatangiye. Niba afite data urugendo rwatangiye cyajya kuzivumba. Niba afite data urugendo rwo rwatangiye tayari. Urumva so niba ajya muri izo ntambara z'abagenzi ntabwo bashobora kuzitsinda, ntabwo bishoboka. No muri Kenya araba president n'igihugu cyarabananiye nkanswe, noneho abantu batageze no kuri batanu ngo ni inshuti, kandi nabwo barimo kubikora ngo kubera ko ari inshuti zisanzwe. Keretse ari nk'umuntu uvuze ngo Bruce Melody ari underrated, umuntu Emmy wo kugiye ntabwo yigeze kuvuga ko Bruce Melody atazagera kure ngo kubera impamvu ze yihariye. Ninde wamuteye amabuye bigeze aho ngaho? Bararisi wigeze ubona abafana basakuza ba Melody? Hari baraho bose kuki batasakuje? Isi buriya rero nta kantu kabo kari gasanzwe gahari, ni nk'akantu ko muri famille barimo kuvuga ngo famille yacu ari umuntu wateyemo. Ni ibyo ngibyo, ariko nabo barabizi reality. Barabizi reality, barabizi gukumira abandi ukuntu byagendaga, barabizi gusibisha indirimbo ukuntu byakorwaga, barabizi gufata indirimbo zikaba zigomba kujya muri top 10. Ibyo ngibyo na Paxson yarabivuze, azanakomeza kubivuga ko byamubayeho bashaka kumwirukanisha. Rero Paco azakubwira ko banamwirukanye noneho n'ubu ntagikora. Wenda ntabwo ari ubu ngubu, muri ibyo bihe yashobora ko yarirukanwe cyangwa harabaye ikantu nk'ako ngako. Jewe Adams, impamvu wenda bitabaye kandi bitazigera binaba nuko ntawe nsaba akazi, nta nunyirukana.
rero bajya kuvuga ngo uriya mwamwirukanye bagahita bakubwira ngo ariko uramwirukana uko yahageze urabizi kandi nta kindi kintu nshinzwe usibye kano gatwe kari overrated ni kano gatwe kari overrated gakora nta kindi naho gusaba akazi ntabwo nteganya hari radiyo ngira aya basi se reka tubigire wenda ahandi ndagasaba ariko nkabihisha hano kuri Maisha nari nakubwira ngo wambabariye tukaza nkaza nkaguha ibitekerezo byanjye cyangwa turavugana bakubwira okay hano nakuye ibitekerezo sibyo n'ahandi rero ndagenda nkababwira ngo ibingibi nabikora noneho muri aho ngaho bose bumva ko bakaze abasakuza ngo bari ku maradiyo ngo barakaze hazagireho mwe wenyine uza dukore playlist no kuri radiyo niwe mu rugo indirimbo afite mucurangire nziza iwe yibaze ngo iyo ngiyo nari nsanzwe nifite abyumva none reka tujye ku bumenyi bw'iyo muziki bavuga bo iyo batangiye ngo uriya no muhanzi uriya nagaru umuhanzi uriya n'iki bo iyo bagiye kubivuga bavuga bashingiye kuki kuba bahaye igiti kurusha abandi none tuvuge na giti bagiye batanga aho bagiye bazitanga tubavuge nayo kugira ngo izo ndirimbo zikinwe byitwe ko uri umuntu kazi turebe amasite yo kugura amasimcard izo site ko zuzuyera abyumva gakinywa amapirimus mu gasyata ibyo ngibyo ko bihari abantu bagiye babijyamo ko bahari abantu bagiye umwungu ufashe nk'abantu babaye muri uwo muziki imbere ugafata abantu nk'aba Babli ugafata abantu nk'aba Bakti ugafata abantu nk'abo ngabo bo bashobora kukubwiza ukuri vakora igihe ubuhari abantu bagatera imijugujugu ikabagarukira ntungu ndabizi ko bari witere bakore ako iyo umuntu bagufashe bakashaka kugufungisha burundu y'umwihariko noneho byarangiza nabyo bikanga babona ikindi bazakora ari iki sumu yapanya se kungonga se wanywa amazi none bashizeho ngo kumfunga ibyo bigakunda se banyuze mu zindi nzira cyakoze ndi screen bagafata imigozi bakampambira ariko ntabwo banterura ngo bangize kuri brigade kuri ribu cyangwa no ku banyerondo ntabwo byakunda ariko dufashe kuvuga ngo abantu bakeneye ibyubahiro bro hari abantu bakeneye ibyubahiro kubera ko tubanye mu buryo bwo kuzuzanya urabyumva we nusuzugura umudozi w'inkweto uzabimenya umunsi wamugezeho inkweto zacitse urumva nusuzugura umunyerondo uzabimenya umunsi bakujwigirije muri karitsiye yawe nusuzugura umuganga uzabimenya umunsi warwaye cyangwa warwaje nusuzugura mwarimu uzabimenya umunsi umwana wawe azajya ajya hariya amubeshe ko amwigisha kubera ko nawe umubesha kumuhemba urumva nusuzugura umusirikare washobora kubikwereka ko umusuzuguye urumva cyangwa akakwihorera ukazahura nabyo ikindi gihe imbere ukahita umenya ngo uriya muntu naramusuzuguye nusuzugura umuntu mukuru ushobora kuzagera imbere ugasanga ikinogo ukagwamo kandi wari kumubaza akakubwira ukuntu ibintu bimeze so muri make uwakoze umuziki nta kindi kintu usabwa kugira ngo wubahwe usabwa gukora ibintu byiza ugatanga urugero ukagera ku rwego umuntu abura ikindi kintu cya kabiri ashobora kukuvugaho mbese ibyiza bigasibanganya ibibi kubera ko twese dufite ibibi dufite n'ibyiza iyo ibyiza bibaye byinshi bike ibibi bigira gute hari ahantu biburira ariko noneho umuntu nka Robin niwe wafashe akantu kamwe mu bintu byinshi yavuze akavuga ko umuntu ari overrated gusa se noneho giye mbisubiremo overrated cyane nta nubwo ari wenyine uri overrated ni benshi biyoverrating ubu ngubu reka nkwereke Senderi Kanga yavuze ko ari umwami w'umuziki w'u Rwanda ubwo bwami bubahe butorwa nandi yimitswe nandi Mico the best wamaze kubivuga kangahe abami ba hip hop dufite mu gihugu ni bangahe abami ba dancehall dufite mu gihugu ni bangahe uwo muziki ufite abami barenga 5 n'ubwami bumeze gute handi hantu byabaye ku isi ni empire iyo empire y'abami 5 6 10 mu muziki umwe none bakasubirayo ngo ibihanga bibiri nago bishobora kuba mu nkono none se ko mu Rwanda habamo 5 kandi bakabyemera bisi ntabwo niwe nagusubiriyemo niba ari indiscipline nakwetse hano Tom ashobora kuba indiscipline kandi yanabikoze ku buryo bishimagizwa ko yabikoze
ariko ubu ngubu yacecetse kandi ni byiza kuba yacecetse, ariko muri uko guceceka biramusaba noneho gukora kurusha ibindi bintu yakoze cyangwa akigira mu bindi. Ndatekereza kabisa sinanabitindaho, gusa ni gutyo bimeze. Yego ariko amawadi y'abandi bibaye byiza bayasubizayo. Ntabwo ari izabo, azahereza abayakwiye barahari nk'aho ngaho abantu bagiye batsinda amarushanwa runaka kubera ko bakoresheje imbaraga zindi z'umurenge z'imiti. Ubwo uwa kabiri wari ukurikiye niwe watwaye, niwe baherezaga kubera ko yakoresheje imbaraga ze. Ntabwo ushobora kumbwira ukuntu urimo gushimagiza umuntu ufite ibishishwa, umuntu ufite indirimbo za original ukumva ko nta kintu yakoze. Ntabwo bishoboka ibyo bintu, urimo kubesha ndetse ngo okay ngo ari agomba kuba gute se ntibyashoboka, ntabwo byakunda. Yego reka ngushimire ndetse mbabwire ko ibi tuba tuvugira hano akenshi ari uburyo kugira ngo tuvuge ibitagenda neza, ibitagenda neza tubikosore, n'ibyo yakosotse nabyo tubushime n'ibyaba byagezweho kugira ngo dukomeze twubake industry y'umuziki wacu. Jewe nicyo navuga, industry ahubwo iwo ubwayo maze kwibabwira kenshi ko ntayibaho. Iza kuba ibaho ibyo bita gusuzugurana ntabwo byakagombye kuba bihari, urumva. Noneho hari abantu bakagombye kuba baraciye akarongo ku buryo utamuvugaho ikintu na kimwe kubera ko ibyo bizwi, urabyumva. Hari nk'umukinnyi wa football ushobora kuvuga ngo uriya ntabwo twirwa tumutindaho, we ibigwe bye birazwi ku buryo nta kantu ko gushidikanya karimo. Hari umuntu ushobora kuvuga ngo uriya muganga ndamwizeye ko ninjyana yo madamu wanjye umwana ari bubyare umwana neza, uwo yaciye akarongo. Iyo utangiye kuvuga ngo uriya muntu ngo yakoze ibingibi barakwataka kwa kurimo kumubeshyera, ariko nusanga abantu barimo kuvuga ngo wabaye overrated, bamwe bakavuga ngo nibyo koko wabaye overrated, n'abapiti bakabivuga. Nuko hari abapiti bashobora kukuzitura bro. Je nanjye nihaza umuntu uzitura kuri radio nzababwira musaza mbaye uwa kabiri natekerezaga ko ndi uwa mbere, ariko ndabyemera ko ndi overrated. Abandi babyemeye bo wabiki Jendi overrated ko babavupe nabo bo noneho bemeye ko bari overrated ku mpamvu zigiye zitandukanye. Umwana niba abonye amanota yahawe na mwarimu, urumva, hanyuma noneho ni urugero genda wo kubwira gutya kwa ko ndi umubyeyi, umwana wanjye niba ashobora kuba umwanya wa 10 mu kigo cy'abahanga akaba uwa 10, urumva. Ariko kubera ko ari uwa 10 mwumva ndababaye cyane, nkamujyana mu kigo cy'abaswa akajya kuba uwa mbere. Ubu simba nekereje macuri, mujyanye mu kigo cy'abaswa agiye kuba uwa mbere, yarari mu kigo cy'abahanga ni uwa 10. So n'abangaba rero nta hantu bitandukaniye n'ibyo ngibyo. Umuntu arimo kugukorera utuntu tw'amafuti, wamubwira ngo ukoza amafuti ngo ariko nakoze ibingibi, none nabyo wabishaka ugasanga byaribwe. Ntuzugura ashaka ibyo bayiro bivuye wabikoreye neza. Izo award nizi ngizi zihari z'amaradiyo, bangaye izo radio yiguhereza award kwera ko wayiguze kandi ari kuri iyo radio. Izi award zose nago tuzizi. Nta izo Salax turimo kuvuga bagiye batwaramo award, nta bahanzi bazi kuzisubiramo bavuga ngo nago tuzazigarukamo. Nta kintu kirimo no gutora byonyine nago bikunda, murimo kuzihabo mushaka. Yagiye kwitwa Saranganya se aruko tunyobeye ko yakagombye kuguma yitwa Salax award. Noneho iyo ngiyo award itafite n'ikintu isobanuye mu bantu, bwenge niyo ugiye gushingira uhereza umuntu amapeti. Urimo kumbwira ngo wize ahantu utashobora no kwerekana bilete warangiza ngo warize namunaganise. Ni urugero ndimo gutanga rw'abantu wenda bashobora kuvuga ngo genzi ikintu runaka ukiza ugikuyeze. Wowe ufashe umwana umujyanye kwa muganga, ugiye kubwira muganga ngo muganga muzanye umwana wanjye arwaye malaria kandi avurwa na Quartem, ko bizi se none ugiye kumukora, ugiye kuba naho ngaho, ugiye ku igaraje ujyana imodoka yawe, ugiye kubabwira ngo birashoboka ko mu modoka karibirateri yagiyemo amazi wayakuyemo. Urumva ngo inzu yanjye urabona ndashaka ko uyubaka gutya na gutya, wagiye gushakira iki mu engineer ubikora niba ubizi kubikora?
abyumva ekipe y'igihugu iraje niwe mutoza niwe mufana niwe ushaka abakinnyi niwe buri kimwe kandi byonyine nubwo bakubwira ngo ngaho kandi akanyenyeri tuzishyura umukinnyi ngo urabona hari abasaza bafite amafaranga bazayishyura bashinzwe umunezero wawe yego wakazi kawe ni ukwisiga amarangi no kunywa utubyeri twa make nurangiza ugiye kuvuga ngo ngewe noneho ngo ndi umufana no kuba umufana birakunaniye ariko ugiye kuba umutoza w'ekipe ugiye kuba perezida wa ekipe ugiye gutanga inama niwe utanga inama uri iyo ngiyo gusa nta kintu usobanuye ariko urashaka gufatwa nk'umuntu ufite ikintu avuze ngo manzi yenda umufana kwisiga amarangi ibyo byonyine abo ngabo Adams reka ngushimire ndetse mbabwira yuko ibiganiro byacu ari akagaruka ndetse mukomeze mujye mushyira ibitekerezo kugira ngo mutye tumenya ngo ibitekerezo byanyu biragane kugira ngo tujye tumutumira tuganire ku ngingo nyinshi zaba zitandukanye. Adams ndagushimiye cyane. Murakoze cyane ariko sinava hano nakubwiye ngo mfite Instagram yanjye ifite abantu 200 kandi 250 kandi maze imyaka 10 n'ingahe kuri radio urumva nari overrated. TikTok ariko nabonye TikTok yanjye iriho abantu 500 n'ijana ku myaka imaze yose kuri radio nose urumva nari overrated. YouTube yanjye noneho mba nibereye kuza abandi kandi nanjye gufungura yanjye atari ibintu bya atari sindi overrated. Ongiye kujya mu kiganiro cyitwa The Red Hot Friday Night mvuga ibyo nzi ibyo nakuye mu mahanga nibyo nakuye mu ishuri wowe ibyo wakuye muri Gobyo ruzo utanga ibitekerezo umve ngo nibyo ubasa nagori mwoge muri overrated. Okakunda urakoze bana jaje ariko hari gihe zajya nicara mu rugo nimbona ndi jyenyine ariko abantu bazanambona mu muhanda agenda nta modoka ngira hari n'igihe natega moto wenda nayabuze bari ababaye afite ariko bafite n'ahantu bayakuye n'abanyamakuru baratanga barayafite umunsi abahanzi bababwiye ukuntu babiba ndabaza abahanzi bibwa amafaranga buri munsi babwira ahantu ukuntu babiba yewe nimubona ndimo guseka nimuzangire ngo nasaze hari igihe ndeba gutya nkahita ndeba filime zirimo guturuna mu mutwe n'ibintu abantu barimo kwikora muri uyu mujyi nubwo hasa nk'uriya ubu nawe sasa ari aho ngaho ngo ibyo ntabwo bizwi tu bagiye bareka kutubeshya abantu njyewe mfite imyaka yanjye 49 31 nyimaze mu muziki wowe ugiye kungira inama ndabyemera ngaho mbwira ukuntu TikTok yanjye izamuka ariko nanjye nakubwira ukuntu indirimbo nziza imera kandi nabyuzi genzi indirimbo zo kuva kera no kugeza inshasha nziza ariko nabwo nzi ahantu ushobora kujyana ubusutwa naho nabukura naho muhambwira babishyire muri commentaire rero bashyire muri commentaire hano nzajya nkuru ubusutwa niba ibyo mbabwira atari ukuri. Urakoze cyane mwire kandi weekend nziza twese hamwe nzongera ngaruke hano namamare mbe noneho overrated underrated uzagaruka ubundi overrated ndashaka kuba underrated yego